nda bashoje bene Rwanda doreko arashize ngiye gitoya tutongeye guhura tutongeye kuganira uretse ko hari uwo duherutse guhura muri hagatanga haramara ati nabonye uwita abantu bene Rwanda bene Rwanda ni ukuvuga iki bon aramurebye usanga ntabwo ibiganiro twakoze kuri duhuje imitima ntabwo yabikurikiye ariko bene Rwanda ni izina rishya ry'iki kiganiro turimo dukora rivuga narikuye mu gisigo gitangira amateka y'u Rwanda impakanizi rubanda niwe nyiri ugutangira u Rwanda noneho abamukurikiye baba bene rubanda ariko hari abamurwanyaga nabo bamwise cyangwa yabise bene kibanda kibanda gisa na nyabyinshi ari we Ndori yabanje gukiza gukuraho mbere y'uko yinjira afata ubwami bw'u Rwanda noneho abanyabyinshi baza bamukurikiye bamurwanya kugeza bahora bamurwanya n'ubu noneho rero yewe bisa naho nabikuruye mbigeza hafi mbere y'uko amashyaka atangira muri za 50 niko byari bimeze mu by'ukuri igihugu cyari kigabanijemo ibice bibiri hari abategetsi hari n'abagiseseka rubanda rwa giseseka bo bandi bose abandi ni abategetsi bamwe atari abategetsi bari muri rubanda rwa giseseka rubanda rwa giseseka ni rwo rubanda rw'umwami u Rwanda rugitangira abo rero ni bo mpamagarira kuko bakibanda ni bo kibanda niwe kibyara buhatsi abo bo mu buhatsi mu butegetsi bwabo nibo n'ubundi bagiye banyunyuza bica bakandamiza bagira gute abo ngabo baba barwanya rubanda barwanya bene rubanda ndavuga nti igihugu cyahawe umwami rubanda rw'umwami nimugarukire umwami mugarukire Kristo umwami wahawe u Rwanda kandi ni nawe waruhanze noneho rero mu kiganiro cyangwa se kimwe cyangwa bibiri bibanza nari navuze nereka se nuganira n'abayobozi b'amadini icyo nabasabaga cyane cyane kwari ugusenga kuko twarayobye twabaye nk'intama zizimiye ntabwo twashoboye gukurikira Imana yubwo Imana twayiteye umugongo yaranaje ntitwayimenya kandi ivuga iti ndahari twanga kuyemera kubera iyo mpamvu na n'uyu munsi ntabwo twemera ko Yezu jambo yageze mu Rwanda ni ikibazo gikomeye cyane mu Rwanda rwa jambo jambaraza baravuga batoye nawe nasabaga ko kubera gusubiza amaso inyuma ugasanga twarakosheje koko kandi kuba tukiriho ntabwo ari ukubera imbaraga zacu
ariko ntabwo binagarandisa ko ejo tuzaba turiho kuko impamvu nasabaga ko dusenga gahora nagaho nawe rero baratubwira ngo mu Rwanda ni amahoro ngo mu Rwanda ubukungu buragenda buzamuka nta kibazo ariko wajya kumva ngo bapfuye bagiye guhamba ariko abo bahambwa ni bande ntabwo ari bene kibanda ntabwo ari abana b'abategetsi n'abana ba rubanda ruseseka abo nibo bari boherezwa kujyayo bakarwana bagapfirayo bakanahambwa nayo bamwe abandi bakazana impuza za imirambo ikirirwa ihambwa cyangwa se bakajugunya iyo ngiyo abone rubanda bataburu badafite uwavugira niba udafite uwavugira ariko n'abasenga bagombye kubasenya bagombye gusengera uru Rwanda bose batarebye ngo njyewe nduwaha nuwahariya nuwa yasenga Imana ati mana amategeko yawe twarayishe twakoze ibitagomba gukorwa none mana tubabarire nibuke ko igihugu cy'u Rwanda cyatowe Kristo umwami n'umwami w'u Rwanda akemeza imbere ku mugaragaro isi yose cyangwa abanyarwanda bose babyumva benshi yuko Kristo umwami ari we wa ruhanzi wa rurema nicyo ya cyagiye sigo impakanizi niko kirimo kibivuga kandi cyariho mu 1500 na imbere ya 43 tahigwa muri 1946 yabisubiyemo cyangwa se yarabishimangiye kandi ibyo yavuze byari inspire none rero ndavuga nti abanyarwanda aho kwanga aho gushaka gushyira hamwe ngo basenge dusenge Imana dusenge imbabazi nimurebe ibirimo barababwira ngo hagati yuko ya Kongo n'u Rwanda ngo harimo uruntu ariko urwo runtu reba neza urwandiko baravuga ngo ibihugu byose ubu ngubu birimo birabivuga ku mugaragaro yuko u Rwanda ari rwo rutera rusagarira Kongo tekereza Kongo iruta u Rwanda inshuro ziri hafi kugera ku ijana inshuro zirenze ijana zifite ubukungu udashobora kubona igihugu wagerera kibufi gifite nkabwo kuri iyi si kirimo kirashaka ingabo n'intwaro u Rwanda rudashobora kugera na kubona naho warugereranya izarwo ntiwanabona ntaho zakora ariko nirwo rurimo rwohereza abana b'u Rwanda ba bene rubanda kujya gupfira muri izo ntuza Kongo nayo irahagaze hafi mu gihugu cyayo irimo irakora ubushoboka byose kugira ngo abo bastera bava mu Rwanda batakomeza nk'uko babigenza ubushize bakagera i Kinshasa no kuri frontiere hirya kugera kuri Rusiya Atlantique barahagarara barafunga imiryango kugira ngo batinjira ari barahamagarira abanyekongo kujya mu ngabo ari benshi kandi barazijyamo mu gihe mu Rwanda barimo bavuga ngo cyangwa se ingabo zishyikiwe n'u Rwanda zirimo zivuga ngo zirahagarika imirwano nk'uko byasabwe ariko barimo barakora ibishoboka byose bakinjira
mu gihugu cy'abandi bakajya gupfirayo abashoboye guhambwa mu Rwanda bakabazana iki byose abantu barabibona cyangwa satellite zirimo zirabifotora Kongo irimo iratumira intwaro kuko yo ifite amafaranga yo kuzigura noneho mbere yose bari barayikoreye ambarigo yo gutumiza intwaro none ubu barayirekuriye irimira kuri Goma birimo birisuka ntabwo bije guhagarara ngo itere ubwoba abanyarwanda cyangwa se abo bayikorera n'abanyarwanda baraje kurwana iko kurwana barimo baje gukora ni ukwica barica abandi bene rubanda murebe muri izo ntambara hinjiyemo ibihugu bitanu harimo ibihugu bitandatu byo muri aka karere harimo u Burundi harimo RDC n'ubundi harimo Tanzania harimo Kenya harimo Uganda harimo South Sudan ibyo bihugu byamaze kwinjira muri iyo ntambara ariko hari hasanzwemo ibihugu 10 na bingahe cy'intuza biri muri ntuza muri mu ngabo za Nations Unies zitwa MONUSCO ziraho ngaho naho aho mutekereze ingabo za Congo ingabo za East African Community ingabo za Union za Nations Unies noneho ntabwo bihagije Congo irimo iratumira SADC imwe yirukanye baba M23 muri 2012 nabo bagiye ku SADC n'ibihugu 10 na bingahe na 4 cyangwa na 5 barimo barabona muri abo bose nabirabura benshi ariko barimo barabona abamesoneri b'abazungu muri iyo ntuza bamwe barapfa abandi bakagira gute bari mutekereze iyo konsantrasiyo abo izo ngabo zirunze muri ako gace kagiye kuberamo icyo izo ngabo zishaka ni iki ntabwo ari ukubyina amahoro intsinzi cyangwa iki ni ukurwana ukwitegura imirwano kandi ni ukwitegura imirwano ntabwo ari ntabwo iyo mirwano niramuka ibaye ntabwo izabera mu gihugu cya Congo gusa urumva ni igihugu ni nk'isi yose izaba iri mu ntuza y'imirwana irakorerwanira ku muryango w'u Rwanda kandi Rwanda ushobora kurasira igoma biterwa n'intuza n'indege ufite ugarasuriye igoma zikagera muri Kigali ni ukuvuga ngo nubwo barimo babwira abanyarwanda ngo Rwanda ni amahoro ariko amahoro si ukuvuga kutagira imirwano amahoro nta kintu kiri mu nda nta mahoro arimo amahoro bagusanga muri mu rugo ngo zana ibiri mu mufuka wawe byose ngo misanzu ngirageze ntayo watanze ntabwo ushobora kujya guhinga utatanze ntuza ayo mahoro nayo iyo abantu barwaye amavunja batagifite uko bivuza abantu barimo babura ababo bishwe ku mugaragaro abandi bakabura abantu batafite donc ibintu byabo birimo bigende babireba nkaho hari icyo bacumuye kandi nacyo abantu baragambanirwa abana baraterwa inda ibintu kandi
hanze yabo usa naho hafunze nta imibanire y'ibihugu n'u Rwanda bisa naho yananiranye kavuga ngo twebwe ni amahoro kandi ubukungu burimo buriyongera wakwibaza ukuntu bwiyongera kandi nta bantu nta production ihari inashoboka nta mashanyarazi yahari yahagije yuko yakora ibikeneye gukorwa nta munsi y'ubutaka nta kintu kirimo haragize kera ntibashobora no guhinga ngo basarure bya bindi bashobora kujya bagira ibyo byose igihugu kibereyeho ku myenda noneho barimo baragifatira inuza yambarwa n'iki ntabwo abantu barimo babwirwa yuko ejo na wabona uko agenda yagenda none ejo ashobora kura n'uko agenda kuko ibyo bintu birimo bihambirwa hariya kuri goma ntabwo ni birometero 150 kuva I Kigali ujya kuri goma ni hafi cyane ntabwo wavuga ko ibyo bintu birimo biri mu indege za kabuhariwe z'intambara birimo za dizanuza donc za drone zigire gute ibyo bintu barimo barundarunda nta kuntu ushobora kurundarunda intwaro ugahamagara abantu hirya no hino ngo nimuze ngo mugire gute baba basirikare barunze hariya ninuza ukavuga ngo igihugu uraryama ugiye kuryama usinzire abaturage bakeneye kumenya ibirimo bibera iruhande rwabo ukuntu abantu babo barimo abana babo bagenda ntibagaruke cyangwa se niyo bahari bataragira icyo babo bamenye bashobore kuvugana n'abo ibibaho ntibishoboka ntibigira gute ibyo bintu nabwira abihaye Imana nahamagaye abashoboye gusenga ikajya ku mavi kuko niho hari amakiriro niho hari kuko abantu benshi iyo basenze bahurije hamwe bahuye kuko Imana irabumva shitani ikagira kuko bikenewe yuko shitani irimo izane ntambara igomba gucubya igomba kugenda kuko iyo utambira intambara ubukoreshwa na shitani icyo masengesha maze ni ukugira ngo ayo mashitani arimo acucuma intambara atera abandi ntacyo bamutwaye ayo mashitani asohoke Imana iradusaba buri gihe yuko tuba kugira ngo twe guha umwanya shitani kuko shitani icyo ashaka ni ukugira ngo ajyane benshi niba adashoboye nuko arimo ararwana na Kristo umwami kandi abo mushaka kurwana nabo hakujya muri Kongo bo barasenga Imana umukuru w'igihugu cya Kongo arapfukama imbere y'abantu n'imbere y'Imana agasaba aratura igihugu cye Imana kugeza uyu munsi nibura amaze imyaka hafi 4 cyangwa se imaze kuzura kuva muri 2019 bashaka kumwica bamugambanira bamushaka kumuroga bamushaka kugira gute byose
ari wenyine n'umusivile mu gisirikare kitari ike bose byose yabose yarabananiye nitumufasha natwe tugasenga tukajya hasi shitani nyabyinshi nyabingi ryangombe uturuka iwacu mu Rwanda azahunga nahunga za ngabo zirimo zari ziri hariya zibe zibaye zibe iz'amahoro aho gushaka kwicana ku Rwanda uyu munsi nasanze ari ngombwa yuko ngaruka kuri iyo message nari natanze cyane cyane ngira ngo bene rubanda kuko ubushize nasaga naho mvugana n'abayobozi bene rubanda bumve kuko icyo bashobora gukora mu byo abategetsi babashoramo ni ugupfukama kandi nidupfukama duhuje imitima abatujyana mu bibi nibo bazatsindwa nibo bazabona ingabo zitumvira ibyo bashaka kubakora biranakika yuko ingabo zisubiranira mu bwabo ubwazo aho kugira ngo kujya gutera bariya basenya Imana nidusaba amahoro dusaba ubumwe dusaba imbabazi dusabe ko igihugu cyacu cyafatwa cyatwarwa na Kristo Umwami aho kugira ngo gitwarwe n'amashitani kuko iyo urebye gahunda ziriho gukinesha abaturage kubabuza kwivuza kwicana kubeshyerana kubuza abana amahwemo kubuza abantu kurya utwabo kubuza abantu ibyabo bakabitwara kubeshya kugira nabi ibyo byose ntabwo ari imyumvire y'umunyarwanda isanzwe ni imyumvire ya shitani ni imyumvire ya kidini rya shitani riba mu Rwanda rikoresha abanyarwanda rikoresha ubutegetsi ibyo iyo myumvire niyo amasengesho yacu yasabira kuva muri icyo gihugu cyacu kagenda iyo izo roho zayobeye mu Rwanda zigasubira aho zavuye zigasubira u Rwanda rugasubira mu kwemera gusanzwe kuranga abanyarwanda uyu mwaka urangiye Kristo Umwami yatanze ubutumwa abunyujije ku gikoresho cye
Valentine Nyiramukiza nibwo nashatse yuko dusangira dufatanya urasomwa na Karisti Senga muri mu Bubiligi ubutumwa Yesu Kristu yahaye Nyiramukiza Valentino bwo kugeza ku bategetsi ba Kiliziya no ku Bakristu abasenga no kwemera abakazuyazi n'abandi bose babuhinyura bakabwirengagiza mwese birabareba namwe bategetsi ba leta tariki ya 30 z'ukwa 12 umwaka wa 2022 saa 9:53 z'ijoro Yesu Kristu Nyiramukiza mwana wanjye nkunda uranyumva Valentino karame papa ndakumva Yesu Kristu ati uhagarikiye aho wari ugejeje amasengesho yawe urayakomeza nyuma ubanze wumve ikinze kirihutirwa Valentino ati yego papa uteze amatwi umbwire ikikuzanye kihutirwa kuko ndi igikoresho cyawe ariko kinteye ubwoba Yesu Kristo ati humura mwana wanjye wigira ubwoba uri kumwe nanjye untege amatwi yombi unyumve ntunce mu ijambo uranyumva neza Valentino ati yego papa ndabyumvise simuca mu ijambo Yesu Kristo ati nje kugutuma ku bategetsi ba Kiliziya bibagiwe inshingano zabo bagashyira imbere iby'isi n'ab'isi mwebwe bategetsi ba Kiliziya ndabahamagarira guhaguruka ugashishikariza abantu gusenga nta buryarya kuko amasengesho ariyo azahagarika imivu y'amaraso ari kumeneka impande zose z'isi no mu bihugu birimo intambara z'urudaca kubera inyungu za bamwe na bamwe urukundo ruke mu bantu ariko ikimbabaza cyane ni uko hapfa nabi inzirakarengane abana urubyiruko rw'ejo hazaza ababyeyi n'abandi batagira aho bahurira n'ibishakwa kugerwaho amasengesho rero niyo azahagarika izo ntambara zose simye n'amaraso ibindi kubwira Kiliziya ndi kubisubiramo kuko nabivuze kenshi mwanyumva ntimwemera guca bugufi ngo mwigishe abantu ijambo ry'Imana none riri kugenda rikendera bigatuma ukwemera kuba guke cyane cyane abihaye Imana ubwabo bagenda barushaho kugenda basuzugura ntibampa agaciro nkwiriye Kiliziya zifungwa zigurishwa zisenywa n'ibindi kutubaha abantu batagatifu n'ibintu bitagatifu bakuraho ibiranga Kristu imisaraba mu mashuri n'amavuriro n'amashusho no muri za Kiliziya zimwe na zimwe kudaha agaciro isakaramentu y'Ukaristiya mu gihe cyo guhaza abakristu n'igihe cyo guhazwa
birambabaza cyane uko mumpaza uko mwiboneye nuko mwishakiye mwitwaje icyorezo ukabikora nk'abarangiza umuhango birutwa no kubyihorera. Abakristo nabo bampazwa uko bishakiye, abakristo nabo bampazwa uko bishakiye nta cyubahiro. Namwe mumpazwa birambabaza cyane kuko mutazi uwo ndi we, narabapfiriye nkabiha ku buntu. Kuki mutandurira aho mushaka ibiryo, aho mujya guhurira, ahari ibyo kunywa binyuranye, aho mwidagadurira mu masayo y'ibibi n'ibyaha, mugatinya ari uko mugeze mu kiliziya mugiye kumpaswa? Bategetsi bakuru ba kiliziya, papa, bakaridinali, basenyeri, bapadiri bakuru n'ababungirije, badiyakire namwe bahereza, nimwisubireho mureke kugendera mu nzira z'umwijima z'abashaka gusenya ingoma y'Imana. Ndashaka kuvuga ko iyi si ya none n'abayituye bayitegekeramo barashaka kwimika ibigirwamana, bagahera mu gusesereza kiliziya, bahereye mu mizi bakuraho ibiranga umukristu wa Kristu wa Kristo, kuko bazi ko basenga iyo bashyize hamwe banesha shitani. Papa Benedikito wa 16 napfa, hazahinduka ibintu bimwe na bimwe muri kiliziya. Niyo mpamvu mugomba kuba mufite Roho Mutagatifu wuzuye ngo mutazagwa mu buyobe nk'abataraburiwe bantu banjye. Nongeye guhamagarira kiliziya y'u Rwanda ngo ihaguruke ishishikarize abakristu b'abanyarwanda gusenga basaba umuntu ubwiyunge no gushyira hamwe, kuko bugarijwe kandi bazakizwa na kiliziya izigobotora umwanzi igasenga yatuye ku mugaragaro isabira amahoro u Rwanda n'abanyarwanda. Byose biri mu maboko yanyu, mubyumve cyangwa se mubikoreshe uko mushaka.